Aba ni bamwe mu baturage bo mu kagari ka Bukinanyana, umurenge wa Cyuve ho mu karere ka Musanze, batuye mu nkengero z'umugezi wa Cyuve, basaba inzego zibifite mu nshingano ko zabakurikiranira ikibazo baterwa n'uyu mugezi, ngo kuko iyo imvura iguye mu birunga batungurwa n'imyuzure ivuye yiza ikabangiriza imyaka, ibintu bavuga ko bibasubiza inyuma mu iterambere ryabo. Bagasaba ko uyu muyoboro utwara aya mazi ndetse n'amateme awuriho byakongererwa ubushobozi kugira ngo amazi atazajya akomeza kurengera mu ngo z'abaturage ndetse no kubangiririza ibyabo. Kuva ejo nko mu masaha 9, saa 8, twari turi aho ngaho, nta mvura yaguye, akantu k'akajojoba. Tugiye kuva twumva hano amazi aratobotse, abaye menshi. Dufite ikibazo gikomeye cyane cy'amazi aza kutwangiriza, aturuka haruguru mu birunga, araza adutunguye. Ntabwo mbese nta mvura iba yaguye, tujya kubona tukabona amazi araje. Deviyo umugazo wa asanzwe anyura abamenetse hejuru y'umuhanda, abamenetse hano mu baturage no mu myaka gutyo, atwara imyaka gutya. Imyaka urabona yagiye, ibishyimbo byagiye, amasaka, ibintu nk'ibyo. Bivuga ngo birasanga iyo mu Kinigi haguye imvura nyinshi, nibwo naho haba ari ku izuba ryo mu kwa karindwi, ushobora kubona amazi araje ari menshi, ukabona aruzuranye, agatwara ibintu, imyaka y'abaturage. Byaba na ngombwa yaba ari menshi cyane, agatwara n'amazu. Ni ukuvuga ngo ubwinshi bw'amazi buruta ubunini bw'umugazo. Iyo yageze akabura uko akwirwamo rero, asimbuka umugazo akadeviya ajya mu baturage. Reba nk'ubu ngubu hano hari umusaza witwa Ndamiye, amazi ntabwo yaraye mu nzu kubera amazi. Icyo twasaba, dukorere ubuvugizi, amazi nyine bayakore, bahakore neza, ntazongere kuza kugira mu mago. Ubuyobozi bubishinzwe bareba ikibazo cy'amazi, bugakora ku buryo uriya mugenda n'amazi acamo ukagurwa, ugakorwa neza. Hanyuma iki kiraro, kuko kitashobora kwakira amazi ari menshi, kikongerwa kugira ngo noneho aya mazi atakunda guteza ibiza mu baturage. Kuri iki kibazo, ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze buravuga ko buri kugikurikirana ku bufatanye n'izindi nzego bireba, nk'uko bigarukwaho na madamu wa Nyirigira Clarisse, umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Twabimenye kuko twahise tunahagera, turacyabarura ngo tumenye byangiritse uko bingana. Ikindi ni uko turi gufatanya na Rwanda Water Board, hari no kubakwa amaponzi kugira ngo ajye agabanya ariya mazi. Turakeka ko ari amaponzi, namara kuzura biriya bitazongera kuba. Ibiza biza bidateguje bikangiza iterambere ry'abantu ku giti cyabo ndetse n'iry'igihugu muri rusange, akaba ariyo mpamvu ubuyobozi butandukanye badahwema gushishikariza abaturarwanda kubyirinda kuko byangiza byinshi. Emmanuel Twishime, Goodrich TV, mu karere ka Musanze ni mu majyaruguru.